Kiraje man, ngitekera umutwe kibasenyisa. Reka ye. Kigura man, ngigura igitineri man. Ariko se man, reka nkubaze. Ese ubundi man, nta kantu nzi ufite ngo turoringe wa kintu? Ikoze Nyamirambo. Ufite akabiriti ngo dukozeho wa kintu? Zana man. Ufite akabiriti se? Umuswere ikimenshi cyanjye yakijyanye. Twere nta kibiriti ufite, ubwo turayicomeka mu Reka tugende man, reka tujye rwose, tugende Nyamigezi man, tujye kureba man ibyo ari byo. Nongere nkoze wa Telefone nziza iPhone ubona ihita umusweza man. Kumva nta gikiri ndimo cyatanga wa. Igitineri cyanjye man. Yo man. Yo man. Igitwere tuzamuka ugomba kubona na kanali. Kera ariko mbona uri indiga. Man, ugenda kureba numva zimeze nabi. Kugasima. Buri muhira ninjira agasima. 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 Nateye imuhira ninjira agasima. Ab'umukene, ab'umukire cyangwa umukene, ukibona telefoni w'ubu umuswere uhita umuha nyina man, vuba vuba uhita umuha nyina. Buri muhira ninjira agasima. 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 Abari ubu nabo agasima. Wabona. Iwacu turabakire man, njye narigaga nkarya mu gitondo nkanywa igikoma, naje ku muhanda bihita Nateye bigenda imuhira gutya ninjira man. agasima. Agahinda mfite no kutakazwe man. Ikizinga kirira cyuzura isima, kubona ingagi nanyinya kwa ruguhara. Kaganja, urumva, tukipevera, urumva. Shami yanjye, nanjye se ko mba nakazanye buriya? Ndabizi, bantu ikiriya, ariko se wagabanyije umuntu? Murabanteje kandi ni ukubera wowe uhushye icyo cyuka cyawe, ubundi wakaswe urya ubugoro. Oya. Ari biji zamuke nyine tugende, sibyo se? Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Umva nyine, tugiye kugenda, urumva, tuve byose, urumva, icyo tumanuka hariya duhurire, urumva, duhurire go rwose, sibyo se ji? Hari icyo bitwaye se? Tujye guhiga umufungo. Tujye guhiga umufungo wa kintu, sibyo se? Uriya nta n'ikintu bitwaye wa kintu rero, nitugera, urumva, nitugera go rwose, sibyo se, turahita umva, reka nkubwire, tukimanuka buriya, tukigera, urumva, tumanuka ku Muhima, hari ahantu uri bukwereka tujya kurasa boro, sibyo se? Umva wa kintu we, hari ahantu ejo bundi nabonye boro hari ahantu nabonye boro wa kiginga we. Hari icyo bitwaye se? Iyo ngayo man turayirasa, iyo turayirasa man. Oya, ntari biji, ahubwo urumva hari ibitipe mwana hasanze ejo bundi byarankomye karahanyura, ariko nanjye tuhahuye none turi Ngo babiri. ni ibyahe? Ni ibyago rwose man. Man, tuhahora turabanza tubitere uwakajwe. Kiriya kintu man, soma man, ako man, ejo bundi, umva bro, umva se, ejo bundi nahuye n'umujama w'inyamirambo man, ariko man aramunize man, namuraye none nidura ninkoreye kino gifuri ndamwica man. Se bro. None se wa kintu, ako kaboro bugashyize ahantu wakiginga, turi bugasome mu kanya. Se man, ko nari ntarajya kuri zuzuye se? Umva nkubwire wa Waragendeka. akira, ahubwo ngusomye kuri uyu musaje. Waragenze nakunyodendeka. Wakiginga we, kuko ari bantu nakavanye se. Ndabyumva man. Nakavanye kujya nyuma wa kiginga, nakavanye kujya nyuma, kujya nyuma, kujya nyuma urahari. Cyane. Man, dore umuswera nyina man. Wakiginga, dore umuswera wankomye mwana n'uri mwana n'imarike. Namwambaye agatelefone ndamukoma man, agakoma gitatu nicyo twariye cyagiye. Abaswera z'ubundi twabakubise. Bro, tumwice se. Uriya muswera mwana yarankomye mwana, birambabaza. Ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Ahubwo se wamuhaye mukase mwana ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Bro, akira, nta cyuma wazanye se man? Nta cyuma wazanye ngo nkwereke ukuntu twica umuntu? Twere dukubita abagizi. Ngwino nkwereke man. Ariko man aranyica, ariko cyane ntabwo nari mu ifuri nk'ibi ngibi man. None se ji, hari ahantu, none se urumva tugiye kumanuka, sibyo? Twikoze go rwose, turava go rwose twikoma Gatsata, sibyo se? Hari icyo bitwaye se? Ukabire kabase ko kaguye ma. Gashireho ariko gashireho. Sheri urahari. Umva se. Hagarara nkwereka muskera. Hagarara nkwereka. Hagarara nkwereka njyewe. Hagarara nkwereka. Telefone yanjye iri hehe ubu? Telefone yanjye iri hehe? Telefone yanjye iri hehe? Telefone yanjye wa muskera manu nagacika. Telefone yanjye iri hehe? Telefone yanjye iri hehe? Iri hehe ma? Iri hehe? Imitego ma? Telefone yanjye iri hehe? Telefone iri hehe ma? Telefone yanjye iri hehe ma? Urenda kwihuta. Urenda kwifasha ma? Utamusomekera musomekera. Telefone yanjye iri hehe? Iri hehe ma? Umubwira wa kiginga. Yego ndabyumva. Kunyumva neza. Yego. Sinzongere kukubona inahanga. Ndabyumva itabirishiza muzongere no kurinywa. Wambabariye wambabariye mbabarira mwana wambabariye. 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 Ni danger. Ko ndabona iki kirare na cyari sawa. Ariko se ko ndimo kumva sound. Ndimo kumva biri yehera. Kati. Umva nkubwiye sibyo wamfashije uyu musenzi twamuhanye baza umuhe nyina Ndaryatari nanyweye mu mibyare ciza ndi guhenyuka cyo ndibire nka biriya bigabo biriya biri mu biki Njyewe ntabwo nari ntabwo nawe wari wamufashe ntabwo nari mvuye hano nabo nanjye usanze ndi kubakiza ngo nguki usanze ndi kubakiza njyewe nawe reka mbwire reka mbwire njye nakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana ibaha imbaraga ariko Satani munywa mugo munywa ibiki wewe baraguhora iki bano reba yafashe boss omye man nsomye man nsomye nga nsomye ibi ni ibiki ngo yarayimennye itabi ni iki itabi ni aki ibi we Telefone yanyu ni uyifite. Inyi? Telefone yanyu nyambuye. Yayikuye he? Dore iki ni igiki. Ibi bigabo. Ni uyifite. Itabi ryanjye. Ibi ni itabi. Itabi ryanjye. Ariko telefone yanjye boss. Ni Samsung boss. Habura n'umuntu hacanga nkibi. Boss bayinyambuye. Mereza hano telefone yitwa ngo wala telefone yawe telefone yitwa ngo icara hano urabizi ibintu ntabwo byoroshye kamamagare polisi ibintu ntabwo byoroshye. Bagushyira mu nda no mu gituza bande bariya bande na Samsung yanjye barabifite. Kamamagare polisi, kamamagare polisi. Kavuga boss ndagiye.